gasoji yari yakiriye APRFC icyubahiro God of Honor uwitwa Bandek ajya yitwa uyu forfita amazina arimo na Christian ni Bandeka nago nibuka izina rye neza Bandeka ni we wa gasoji watsinze igitego APR kaza kukibona match uri minota 15 birangire igitego cya Mugisha Gilbert bakunda kwita abafinda asova APR kuko abantu batekereza ko APR kera karagiye gutakaza umukino wa championnat muri saison birangira n'undi APR inganyije ikikwereka uburyo APR FC yakaniye gutsinda imikino yose nuko kurangiza season idatsinzwe n'uburyo baserebye iki gitego baragisirimye cyane barishimye ku buryo bukomeye bivuze ko rero bafite gahunda yo kumikino itatu iri imbere nibura ibiri isigaye igomba kurangira nibura APR FC idatsinzwe umukino n'umwe muri saison ibyo niyo bila y'umunsi wa 28 wa Rwanda Premier League APR FC cyangwa n'andi bundi hanyuma rero reka tugaje abandi kwizina APR byaba ari ugutangira gufelicita Fandeshari kuko ni umwaka wari ugoye ku mpamvu eshatu iya mbere APR yari hinduye politiki bwa mbere nyuma y'imyaka icumi irenga bagaruye abakinnyi b'abanyamahanga kubaka ekipe y'abakinnyi bashya muri saison benshi ikabasha kuraninga unbeaten record kuko ndabona izi kipe ebyiri zidashobora gupfa kuyikuraho ni ikintu cyiza cyo kwishimira Yes n'umwaka waranzwe nanone n'ibindi bintu bitagenze neza kuvamo mu gikombe cy'amahoro gutsindwa kuri finale cy'ubutwari Mapinduzi Cup Champions League bitagenze neza Super Coupe wenda bitagenze neza ariko byibura bakwikwishimira ikindi kintu gikomeye cyane n'umwaka nanone APE yongeye kugarura ikintu cyo kwibutsa abafana bayo iyo iriyo APE yashyize imbaraga cyane mu kintu cya fanbase yaba ari ukubivuga afanda akabyerura kugira ngo abakangure abafana yaba ari ukwiye kipa kwa fanbase ya APE kugura ibikoresho nubwo ikipe yari itaragenze neza ariko ukabona nubwo hari igihe batazaga ariko igihe bageragezaga kuza ku mabanca amwe n'amwe wabonaga bafite style yo gufana ishimishije amavuvuzera amabanderore ibiki ukabona ni ekipe nyine iri vibrant navuga yuko mu by'ukuri siritu nk'izi match za nyuma za Rio n'izindi byasaga neza navuga ko ari ikintu bakwiye kugumana cya continuity icya gatatu cyo kwishimira ndimo ndabona tushe umupira wongera kugaruka muri APR yaba ari uburyo bari gukora amaproshe ku isoko ni ekipe yatangiye kubaka ikintu cya system yo kohereza abantu bakajya kureba abakinnyi bakabirebera iyi nkuru nari naravuze ko ntari bupfe kuyivuga ariko sinareka kuyivuga muzi umuyobozi wa Mukura ubungubu witwa Musoni ashinzwe iki nemti ni nka SG nemti wa Mukura yamaze iminsi icumi muri Zambia yanyumoza cyangwa ntiyabikora APR yanyumoza cyangwa ntiyabikora Musoni James ariko anacuruza abakinnyi yitwa Musoni Musoni Prote anakora ibyo gucuruza abakinnyi mu agent football agent Musoni ni umuntu ubifitemo ubumenyi ntibihazi n'umutekinisiyani afite abakinnyi benshi yazanye hano Musoni rero igihe Salma ajyaga gusifura muri Zambia amaca Zambia na Maroc mu bagore maca yanabonetsemo penalti ku munota wa nyuma igatuma Zambia isezerera Maroc Salma yanahavuye abantu bamushima cyane yasifuye neza icyo gihe kamera zacu ziri Lusaka zabonyeyo Musoni ndetse na hoteli yari acumbitsemo i Lusaka mu bakinnyi APR ifite uyu munsi b'abanyamahanga harimo yabaye n'iminsi icumi niwe wagiye kureba Ricky Banda ndetse na Siya Kombo niwe wagiye kubareberayo Abraham Siya Kombo niwe wagiye kubareba yego umunsi ushize nabwira ko hari uburyo bari wereje rero abantu muri Tanzania bafite na gahunda yo kohereza abantu muri Cote d'Ivoire kujya gushaka abakinnyi
icyo kintu cyo kubaka scouting system iremereye mukigerera kuri tere ntimubeshwe mukirebera abakinnyi mukagura abakinnyi muzu ubushobozi bwabo mutabyumvishe gutyo kirere gusa ndege ngo baze muri test iyo touche ije narayishimye cyane afanishari narabikunze rwose iyo message abantu muri appel banaye kugezeho navuga nti icyo kintu navuga ngo cyo kubakirwaho ndimo ndabona touche itari y'ubujyanja itari ya tuzabigenza uko bizagenda uko ndimo ndabona ikintu kiri kweruka kuri appel isanye ne bajyana mu munyamuryango bwa nyabo abantu bayivugagaho ngo etongo bakoze macengo bayazirangije ngo bicyo cyavuye mu nzira ndimo ndabona appel ikina umupira ikanuba kikipe kinyamupira professionally igakina nta cyasha kiriho igatsinda abantu badasakuza cyangwa igatsingwa abantu badasakuza ibyo byarabaye hano mu Rwanda isezo appel ibintu igezeho muri isezo ni ibintu byavuye mu cyuya cyayo kitarimo imbaraga zindi izo arizo zose zanze kibuga n'uburyo rero bari kubyubaka professionally ndabona ari ibintu byizabigarwa cyane ejo mu murongo mwiza tuyishoje neza mukomereza aho rwose hanyuma icyari gihari niyo sarponga abagabo yavuzaga kuvuzera neza kuri match appel na gasogiye navuze ko yishimiye rwose ko appel itangiye yitwara neza ko yaraninze yakomeje kuraninga beat ni yayo by the way ngira ngo niratsinda ngo tunenje na gasogiye tunenje muri champion rega ngo tunenje na gasogiye kimwe kimwe bwo appel birumvikana ko itari yatsindwa aranagati yabonye ngo abanyamakuru benshi bamukritika ariko ngo ntacyo bimutwaye ngo abonye na message z'abarebe ngo nabyo ntacyo bimutwaye ariko urumva ko byatangiye kukimutwara ariko niko byamutwara kose aravuga ko ekipe yagiye medasa umunyu bamukuye mu nzu y'ibihumbi 80 ariko ngo yari afite n'ubundi ngo uko yireba iyo nzu ngo ni inzu ngo randiro yari imubwira avuga ati inzu yanjye ubundi nyikodesha 200 200 Nyamirambo ni ya nzu irimo amakaro ifite ibyumba 2 na saro ifite agatuwareti mu nzu n'akadushe niyo sarponga yabagaho inzu nziza ati rero iyo nzu iyi mfite mo n'igikoni nyine kuyimuhera 80 ko arimo kumushyigikira kuko umureyo ati rero wakoze amakosa muri reyo ati ubwo ugomba kwivamo icyo se rwo mwatangaga nka message kirumvikana kandi kiri ago kigoye naje muri appel undi utangiye kongeraho ingaruka mu rwego yagezeho ingaruka nkuwe mu nzu kandi nzumbamo ifite agaciro k'ibihumbi 200 yego kugira ngo ukodeshe inzu i Kigali by'ibanze byo gutangira ufite amezi atatu yo kwishyura ugomba kwishyura abiri byibura n'ukundi kwa piriyave kwa kosiyo kugira ngo najya no kukwirukana nyiri inzu cyangwa se nimujya no gutandukana muzabara n'utwangijwe nyine mu nzu hanyuma badukuremo muri ya mafaranga agusubiza asigaye nibyo nyine niyo mafaranga ya kosiyo sarufungo rero udafite aho ari kuba kuko yirukanwe nta na piriyave ahawe Wamara cyemezo 15 bamaye bayo sari muri asofa ko ayimo anyway niba yanayihawe yayisabye ariko 15 twitupakira nje kubwanje ndumva appel tabure 1600 byo gufasha sarpongo byibanze arayamo ariko twibuke ko sarpongo abaga mu nzu 180 ubwo nibwo bushobozi yari afite kandi ari byo mu nzu 200 bagiye kwenifaye ngo yakora kurekifata ngo ino mujya politiki oya rero Sarpongo ashaje mu 600 yaje mu kipe dasa umunyu nisisi amwe 600 mbumbe yishyure abageze abiri harimo nuko ndi kwa kosiyo none ubwo wasajyana nahabwa amafaranga 200 ku kwezi buri kwezi byingara ngo kagoye abeho ntago kagoye ni nka kumukiri nawe ndugura ku biro bya IPR ara ka message kamwe navuze ku 600 and take it as a note aka kantu kandi kazabaho bitinde bitebuke bifata igihe kigufi cyangwa kirekire uko hakozwe operasiyo kuzana sarpongo hazakorwa n'indi yo kumugarura muri Rayon Sport iyo yanatangiye mu bimenye abantu bo muri Rayon bampaye amakuru tujya kugarura kwa mukandi bambwiye ngo iyo umwana riri ikintu ubumuretse ubumuretse nyine akakiririra niba wenda ari kurira ngo reka ngo nurire hano umuretse ahurire se ukamubwira uti oya uyu mwana wamubujije kenshi ariko komeza kubisubira ariko umwana arantagira agateta akabwira papa
papa ngona mango kobituru ese urumva ariko ga iyo mwana mujikira kenshi atari ikintu cyamuhitana ukabona ntiyumva ubumuretse akakabanza kakamuhabijamo ako kantu mbese niba ashaka gukora muri prize ukamara gakora prize ni ikintu cyamwica umwana ariko ngurugero umwana ushobora kumubwira uti ari urwembe ubundi niko niko no mugane waturutse ukamara gakora mukeba ukambwira ati waretse urwembe ni rubi rurakeba na ukayimwira kugana cha n'ikintu umwe ati we uruzagutema umugano bwa kabiri ukamusanga urwembe ukarumukubita intoki umwe ati narakujije urwembe ruzagutema ubwa gatatu mu bibi bisanza ruko bimeze uramwihorera akikeba agikeba akantu ubwo hanko nawe yikebye indura kazi kuza ikintu muri rero bari kuvuga ngo twamufashe nk'umwana twaretse ngo agende nagerayo marayika na rwa rutabura barigaruye nawe nta n'uzajya kumushaka azigarura ariko niba ajya azahana atangiye kuvuga ngo yavuye mu nzu Kwa gatano nibwo Sebwato yatsinze igitego agombora bibiri bibiri agombora igitego cya Kirongo gukora na Kiyovanganya kimwe kuri kimwe hari kwa gatano yego kwa gatandatu rero oya kwa gatandatu ntabwo police no 06 ari ryane ugeze mu championnat yatangiye yatangiye kuri match ya Mukura na Kiyovu kuri PSG hari kwa gatano kwa gatano kwa gatano kwizigi hari kwa gatano yego amwita wizigi ah tariki 26 hari kwa gatano kwa gatano Ekipe ya Mwazi United yari yakiriye ekipe ya Police FC ya Rayon Sports mu karere ka Ngoma niyo ekipe ya Mwazi yakirira Rayon Sports itsinda Mwazi ibitego bibiri ku busa ibitego bya Tisenge Arsene mu gice cya kabiri cy'umukino Tisenge Arsene Tuguma njye ndifuza ko mbere ko dukomeza kuzira match ziragenda twinjiza no muri Ange yabahanganira mu cyiciro cya mbere cyane ko tugeze kuri match byarangiye kuko tugeze kuri match ariyo njye ndifuza ko Ligani yahita yinjiramo neza kubireba Rayon Sports none we kuko amakuru ya Rayon Sports bikajyana na Ange n'ikipe kurwanira muri season nyuma y'i match Dreza Jean Fidel AS Kigali yatsinze Tencent igitego kimwe ku busa Kigali kuri Stade Kigali Pele ku munsi w'ejo noneho nibwo Sunrise yari yakiriye ekipe ya Gorilla Sunrise itsinda Gorilla ibitego biri kuri kimwe Gorilla abanje igitego Sunrise ibona penalty ebyiri itsinda umukino kuri penalty ebyiri ibitego biri kuri kimwe Etoile du Rest yari yakiriye Marine FC Ingoma Etoile itsinda Marine kimwe ku busa ni bato ya relegation amakipe yose agomba kurwana no kuma no kutamanuka yose yaratsinze Bugesera yatsinze Police biri kuri kimwe hanyuma Etoile du Rest itsindira Marine kimwe ku busa Gorilla itsindwa n'ikipe ya Sunrise biri kuri kimwe kugeza ubu Bugesera isigaranye match ya Mwazi United ndetse bafite na match ya Etoile du Rest zaba ari mu rugo Mwazi bazayakira mu rugo y'Etoile du Rest ikipe bita Sunrise ejo yatsinze match yushya kuya nyuma yo kubona penalty ebyiri nyuma yo Gorilla yari yabanje kwinjiza igitego Sunrise ibona penalty ebyiri iyi Sunrise ifite intego zo kutamanuka ifitanye match n'ikipe y'Amagaju ikagira na match ya Marine Amagaju bazayasanga i Butare hanyuma Marine ibasanga i Burasirazuba
amakipe ya Bugesera ifite Muhazi. Muhazi bimeze bite gutsindwa na Rayon Sports byatumye Muhazi bimwe mu kanya Ruvuyanga yandikaga ku rubuga Muhazi iguma amarota 31 yagiye muri position de doute yo kwishindikanya kwera ko ifite 31 aya makipe ya nyuma Bugesera na Etoile de l'Est afite 28 Amahazi yo ntago birarangira tandukaniyo n'umukino na manota neza za Marine Savard Muhazi ntago birarangira Muhazi bayishyize muri position de doute yishyize muri position de doute tsinzwa na Rayon Sports bivuga ngo ikipe ya Sunrise mu bintu mu makuru hari Sunrise nuko imikino yayo ibiri yamaze gutangira gutegura yarangije kuyikora ku rwego hejuru ntabwo turi wabwire detaye nyinshi ariko 99 ikipe bita ntabwo ndi wabwire detaye nyinshi imikino Sunrise isigaranye ni umukino igomba gusuramo ekipe y'Amagaju ihuye Sunrise yorwa na gasana rishaka yari iki yari gitifu kwa Magaju umurenge wa gasaka nyamagabe abandi ko bari bashinza Magaju uzi bintu neza kuko nubivuza ubica hejuru abantu baraberwa oya icyo ugambira no vanga ikipe bita Sunrise yego isigeterwa inkunga na gatsibo na nyagatari icyo kibanza kibe clear ndashaka kujyana kwizijya ubusesenguzi ukorwa gutya iyi bintu bigiye byiruka abantu babyumva aduye cyano ndashaka akabantu nyine bumva icyo bita pink yana freshe kukandi nango Sunrise ni Nyagatare umute umfatanya bikorwa wa mbere wa na karere ka Nyagatare undi bafatanya na karere ka Gatsibo baturanye kayoborwa na kibanze kibaye kayoborwa na akarere ka Gatsibo kayoborwa na ukayobora rifuza ko Sunrise igomba kugutangira kamera ejo bundi baramuzi muri kandidatire zo guterwa cyane yishande yitwa Gasana Rishari awurere ko ari ku Gatsibo wagavuye yiri gitifu umurenge wa Gasaka Gasaka ni he Nyamagabe mu mugi Nyamagabe bari zwa Magaju Nyamagabe yari na SG wa Magaju yari na SG wa Magaju aha sasa muriza Sunrise na Magaju aho se ngo mba kufanye mba kufanye byari ibanzirizo tarifizinga byanyu aha no match uzakurikira no mukino uzakurikira ni match kurikira Sunrise no bango hashobora oya think byihorero icyo ni cyambere iyo match Oya, yarangiye.